neza turabashimiye bashimiye ko buri gihe mudufasha ibyo dukeneye ko mudufashaho ni intambwe ikomeye uyu munsi ni ubwa mbere mbaganirije nyuma yaho tubonye ahandi ho kuba turimo turakorera cyangwa turi kuba twahuriza ubuzima bwacu bwa buri munsi bw'ibikorwa twatangiye turashimira ababigizemo uruhare bose ndashaka kugaruka kuri iki rero uyu munsi ndashaka kugaruka ku ibikorwa buri gihe dushyiramo imbaraga nk'abanyarwanda ariko abashinzwe kubishyira mu bikorwa bakabishyira mu bikorwa mu buryo bucuritse nyuma yo kubishyira mu bikorwa mu buryo bucuritse n'ubundi ingaruka zikazaza zihombya twebwe abanyarwanda ndabivugira iki ndabivugira ko imvura yaraguye ejo bundi hari umuhanda buri gihe nakunze gutanga urugero umuhanda uva i Gahanga wizaho ukagera sonatibe ubundi uwo agiye kuwukora yagombye kuba yarahereye sonatibe akagera i Gahanga ariko we yarabicuritse ahera i Gahanga za sonatibe impamvu mvuga ko yabicuritse buri wese yabishyira muri santere ariko ngewe impamvu mvuga ko bicuramye ni ukubera ko aho umuhanda wari ukenewe cyane ni ukuva sonatibe uzamuka usohoka muri Kigali ntabwo ari ukuva hanze ya Kigali uza muri Kigali iyo icyo gikorwa kiba cyarakozwe ni igikorwa remezo cyiza kigomba gushyirwa mu bikorwa kandi kigashyirwa mu bikorwa vuba iyo biba byarahereye umuhanda ukava sonatibe ukajya Gahanga ibibazo nk'ibyo twabonye ejo bundi by'imyuzure umuhanda wateje ni ibiza ariko ni ibiza twikururiye biriya sinabyita ibiza ntabyita impanuka yabayeho kubera ubuswa bwakoranywe umushinga ku buryo abantu bari bifitiye isoko ikorera mu mahanga hariya santire barabyuka basanga amazi yuzuye isoko rya baraho ni byiza bamwishe bavuga ko bazasubizwa amafaranga ariko se urayabasubiza n'undi soko wenda ryari risanzwe rifite ibibazo nk'uko nari nsanzwe mbizi ariko umuturage w'aho ngaho wasaheraga wabonye ko isoko ryuzuye bivuze ko hataye igiciro ntabwo umuntu wahahiraga yizeye ko buri gihe azajya kuhahahira ngo abone ibyo yahabwa kuko yabonye ko huzuye ese byo leta irabyishyura cyangwa umushoramari watsindiye isoko ryo gukora umuhanda nyamara iyo umuhanda warakozwe mbere ukava sonatibe ukaba waragiye uri muri za Gahanga ugenda ujya kurangira none ikibazo nk'icyo kintu kiba cyarabaye niyo kiba cyarabaye ngo kiba cyararangiye umuhanda umaze imyaka itatu ubundi nta nubwo byumvikana ku muhanda w'ibirometero bitararenze hano imyaka icumi wagombye kubaka imyaka itatu kuvuga ngo buri mwaka twubake ibirometero bitatu ni ibintu abantu badaha umwanya badashaka gutekereza ariko biratudindiza cyane umuhanda w'ibirometero icumi wubakwa gute imyaka itatu bigashira abantu bahora muri ibyo noneho bugatangira kuza ivumbi rigashira ubundi ni gute umuhanda ibirometero icumi nkeka ko muri mu mezi atandatu twagombye kuba tuwushoje ko tuvuga ko ari dufite igihugu munsi gifite aho kigeze ntabwo byumvikana ukuntu abantu bafite ibintu byose bafite abaturage bafite amafaranga ava mu bice bitandukanye imisoro yacu inkunga zitabihabwa igihugu inguzanyo bakora umuhanda ukamara imyaka itatu ari ibirometero icumi hari uzambwira muri kovide n'ibindi byose ariko ntabwo kuba harabaye icyorezo tugomba kubigira impamvu yo kudakora vuba ahubwo cyakaduhaye imbaraga ko benshi tujya tubivuga ko
ibisubizo byacu tubivoma mu bibazo twahuye nabyo. Niki ni ikibazo twahuye nacyo ni COVID, ikibazo cyarabaye, ntabwo bigomba guhora ari ikibazo nahubwo bigomba kuba bibyara igisubizo. Ikibazo cyabayeho turavomamo ikihe ibihe bisubizo. Iyo umuntu abivuze gutya tugeze ku wa gatanu munsi turabura imihe. Iminsi ibarirwa ku ntoki. Umuhanda ni wuzura. Hari indi mihanda iri kubakwa. Turitegura kwakira cogamo nk'uko tuvuga. Ese wenda ishobora kuba cyangwa ntinare n'ubundi izindi nshuro nyinshi yagiye isubikwa. Ese imihanda yose turi kubaka ahubwo abashyitsi ntituzabatera ivumbi, tuzabasha kuyuzuza. Tugiye kwiha amenyo ya Rubamba, Kigali yari irimo kaburimbo wenda ntoya zijyajyanye n'igihe nk'uko bivugwa, bazidahesha isura umujyi mwiza, isura umujyi wacu mwiza nziza, bikazarangira tunaniwe. Ni ugushyiramo kaburimbo ahubwo abantu bakagenda mu ivumbi. Ubu imvura irimo irahita. Imihanda yacu niyo uzasanga ikiri ibigega, cyangwa tuzongera dushishe amakamyo twose. Kandi wenda twari dufite imvura yo kubitwogereza. Ibyo ni ukwiganira. Ariko niba mutarebye neza ngo mushyiremo imbaraga, ahubwo turaza kuhasera. Mwa mihanda myinshi iri kuvugururwa, umuhanda wa Rwanda X, maze amezi atanu ngira ngo cyangwa narenga. Gusana metero ngira ngo nta n'ikirometero kirimo kuhasana, amezi ashobora kuba nk'ane cyangwa atanu ashize. Gusana ibirometero bingahe, kuvugurura se no kubaka bushyashya, harabura iki? Sinzi ngira ngo ubu ngubu twinjiye muri gahunda ni ukurwanya abarwanya leta. Bishwe nta muntu wagombye kuba arwanya igihugu cye kuba tutumva ibintu kimwe. Ntabwo ari ngombwa ngo mu gihe ufate gahunda yo kurwanya ureke ibikorwa wakora. Wiye ko ibikorwa bizakuvugira cyane kuri ku butegetsi ufite nk'uko mubivuga leta nziza. Niko mubivuga, hari abatazabibona gutyo. Hari n'abazabibona gutyo babibonane namwe, bemeranye namwe ko ibyo muvuga ari byo, ariko bashake byinshi kurusha ibyo ngibyo. Ibyo ni ku isi isanzwe, ni ku isi iteye. Kuki abantu mwese mushobora guhora mugata umwanya mu kuvuga batunenze abageze gutera ibikorwa mukabigaho? Ngira ngo ni ugutsindwa kwa mbere. Hari ngira ngo ibintu bimwe bimaze igihe kinini bitwirwa kuri safu za social media, ahari turaza kwimurira aho twakoraga tugere no mu bindi binyamakuru byose. Ntabwo ari kera, ni vuba cyane, muraza kubibona. Ngira ngo nasabye nyakubahwa Prime Minister, nkamwita nyakubahwa Paul, ituma mukuraho nyakubahwa nyine, ntabwo ntagara abikora. Cyangwa kumusaba ngo appointment, nagusabye kuba Prime Minister. Cyangwa kumuhima. Cyangwa kumuhima kugira ngo mbereke hari abo nabonye bavuga amagambo menshi abanyarwanda mvugira. We simbizi wenda niba n'uwo wabivuze ari umunyarwanda, abenshi bakoresha amazina atari ayabo kuri social media. Nabonye ko mwateguye inama y'abaminisitiri n'itangazamakuru, kuko ibintu mwabibonye kuri social media. Nyakubahwa Prime Minister, nanjye wakiye appointment kuri social media. Ndagushaka. Shaka ko tuma kwereka ibintu nk'ibyo, ibibazo bihari bituma abantu duhora dukomplaining. Ngira ngo ntangire ibi, ntangire ubwanjye mvuge ko ibibazo biri by'ako kanya. Tugomba kubura umwanya, ahubwo tugomba kureba ibisubizo bya vuba by'igihe kirekire kizaza. Dushinga migari ariko dukorera abanyarwanda, twari nicyo twiyemeje. Mu gukorera abanyarwanda rero, ibibazo by'uyu munsi n'iby'ahazaza byose tuzabibara. Iby'uyu munsi ntabwo numva ko twagakwiye kuba kugira ngo dufate imbyizirikaho ngewe nyine, kandi muhane
ibibazo byinshi ndabizi. Kuki ntaza nkaganiriza benshi wenda uzavuga ngo nsimutse inzego, kugira ngo inzego zose ziri mu Rwanda zikorera Abanyarwanda. Mumbaka ko ari wewe ngomba kuba nabwira ibi ngibi. Nyakubahwa Prime Minister kandi muzabiha agaciro. Ya appointment muzayitekerezaho turayifuza. Sawa rero murakoze, mugire ibihe byiza. Badushyigikira mukomeze gushyiramo imbaraga. By'umwihariko abaca kuri za mbuga zitandukanye, abagura membership kuri YouTube, abishyura abagira icyo bashyira kuri GoFundMe, mukomeze mushyiremo imbaraga. Hari byinshi bihari tubategurira, twifuza kuzabagezaho vuba, kugira ngo hari icyo bizongera ku byo twifuza kugeraho. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.